bo okay nimu mpakazi kuri Precision TV nanje ndasaba musabye akazi hano nimu kanyima hano kuri microphone mura ikiganiro Precision Lifetime ikiganiro cyane iki kiganiro mwampaye namaze kumva yuko mukunda gutanga ikiganiro ku buzima bwa buri munsi ku bantu batandukanye umucoma super handsome baby yeah ndi mu kiganiro Precision TV alsio mura posti urakoze cyane urakoze cyane twitabira ubwiro bwacu Precision TV muri kumwe na Desostek ikiganiro cyanyu cya Precision Lifetime nikaze rero gihoraho buri weekend tuba tubafitiye ibiganiro bitandukanye turabakunda cyane keep liking our Facebook page Precision TV YouTube channel Precision TV mwah ngiye kwirwa abakunzi b'ikiganiro Precision Talk Show hano kuri Precision TV turimo turaganira ku kiganiro kijyanye n'umuco umuco wacu n'umuco w'abazungu ibintu bijyanye bita boyfriend na girlfriend n'umuco twabonye hano badutse mu bihugu by'u Burayi na hano muri Amerika tutabona iwacu hano rero njya tubiganireho mu buryo busanzwe muri iki kiganiro rero ndi kumwe n'uwo dusanzwe dufata ikiganiro Desostek Desostek amakuru sawa nibyo koko umuco weekend ariko ikindi ariko ndabona wiriwe ndabona wiriwe muri karitsiye wiriwe muri karitsiye nicyo kora wiriwe muri karitsiye ikintu wari uvuze nicyo bahati gusa ko umuco w'ubukuru wa boyfriend na girlfriend cyangwa se abantu bakundana ntaho utaba ahubwo uburyo tubibamo uburyo tubifata gutandukanye n'uko abazungu bo babikora ya hano murabona twasuye ahantu mu apartment mu maresidence murabona na maresidence mubona ko habamo abanyeshuri habamo abantu b'abajene abantu bakigera mu myaka 18 urumva usanga hari ikintu cyo usanga umwana w'imyaka 18 atanya kubana n'umukunzi we cyo bita boyfriend na girlfriend ibi bintu ikintu kitaba mu muco w'iwacu kandi mu by'ukuri narebye neza ugakora analyse wasanga atari byiza kuko muri uku kubana umwana agatangira afite imyaka 18 abana n'umusore bataru atari umugabo we njye numva atari ikintu burya cyiza burya umuco wacu nawo ni mwiza cyane because ko iwacu mu muco wa kera usibyo kandi no mu idini ko binyuma mu muco w'idini ko bigenda ubundi umwana aguma iwabo umwana akageza muri ya myaka agashaka iyi kigiye kigeze cy'umwana w'umusore kigeze ayoherezayo hajya bitanu n'abaranga abatumi atuma nk'intumwa z'umuryango zikagenda zikabwira umuryango iwabo w'umukobwa ko umusore yakunze umukobwa wabo bagafata irembo rikavaho ukazumvika igihe cyo gusaba no gukwa ibyo rero ni ibintu bitaba hano muri Amerika cyane cyane ariko muco w'iwacu buriya si uba arinda ibintu by'ubusambanyi cyane uretse n'ubusambanyi ubarinda ingaruka ziba hagati y'abantu bakundana harimo ingaruka zo kuba ashobora nko gusama inda ugutunguye hakaba harimo ingaruka zo kukurinda ingaruka zo kuba ushobora no gutana nawe ku buryo bwihuse kwirinda ikintu cya bifu cyangwa se urwango hagati y'abakundana burya ruza kubera iki kubera guhorana ese ubundi buriya bitandukaniye no kuba ari umugore hano ndantangaje kuko hano umwana hano ubundi bavuga ko itegeko umwana atajya kuba macuwa kuba mukuru agize imyaka 18 aba yemeye kuba yasohoka kwishaje ye akaba yava iwabo akajya kwibana so uba usanga muri za high school mu masegonderi akenshi biterwa n'imiryango yabo kuko iyo umwana agize imyaka 18
umubyeyi atangira kumubwira ati mugiye wakuze mugiye ari ibintu rero ari bunze kubaza arambwira ati suko ndamukunda ndamukunda ariko agomba gutangira kumenyera ubuzima kiri muto aha akagenda ni ibintu rero bidashobora kubona iwacu kuko umuntu ashobora kugira n'imyaka 30-20 na akiri wabo kuko buriya burezi uburere duhabwa kurinda wagira imyaka y'ubukure burya ni uburezi bwiza cyane waburi n'ikinyabupfura nshimira cyane umuco buriya w'iwacu ni mwiza cyane so barabana bakabana nk'umugore nk'umugabo ariko by'iwacu niko nabyita baba mu buriri bumwe amapartement murayabona urasaba no mu buriri baba mu buriri bumwe baba mu buriri bumwe basangira basharinga ku buryo niyo bashwanye byoroha kugutandukanya none se tuvuge ariko buriya ni nk'uvuga niba inzu barafatanya kwishyura hano kubera ibihugu byateye imbere bakora cyane umukobwa bakora n'umuhungu akora noneho bagafatanya bills umwe akishyura inzu reka batuzangura ibiryo inzu igihe cyo kushikagira bakagabana byiza cyane icyo kirumvikana gituma bashobora gukora kirwana hakiri muto gusa ko nanone hari ikindi tugomba kubwira abantu ntabwo ari ibintu byiza kuko bigukururira imico itandukanye urabona abana batangira kunywa itabi akiri muri primaire no gusambana basambana bakiri bato ibintu bibi cyane ujya gusanga ugaganira n'umuntu mukuru akakubwira ati njye nashatse boyfriend ufite imyaka ngo 13-14 ibintu bibi cyane bizana ingaruka niho usanga uyu muco wo muri Amerika haraho gutana kwiyunga sinzi niba mujya mubibona gutana birihuta cyane hano gutana biroshye cyane barabifavoriza ugasanga na leta ifavoriza wa mugabo ataye agaciro wa mugore ataye agaciro kubera iki kandi usanga umuntu ubyungukiramo ni umukobwa igitsina gore kibyungukiramo kuko iyo mutanye amafaranga yose ukorera byose ajya ku mugore n'abana ibintu byose ugasanga umugore umugabo niwe ubihomberamo ni amategeko aha uburenganzira cyane igitsina gore ibi ni ibintu rero twabwira bagenzi bacu badukurikiye hano kuri Precision TV rwose ni umuco tutakwita ko ari mwiza kuri twe wenda ushobora kuba ari mwiza kuri bo ariko nk'umuntu ukomoka rwose iwacu muri East Africa muri Congo muri Afurika muri rusange ni umuco rwose utari mwiza ni umuco ukurura inzangano hagati y'abantu babiri hari n'ikintu wibagiwe tugiye mu mategeko y'Imana biriya ni bibi cyane kuko Imana ubundi ivuga ko wemere kubana n'umugabo n'umugore ari uko mwasezeranye imbere y'amategeko imbere y'amategeko bikaba bizwi noneho rero twibutse n'abantu baba bashaka gukundana nyabuna byitonderemo kuko hano habaho ikintu bita ngo child support ujya ucyumva child support cyazengereje abagabo hano umuntu ari inda y'abana deje director akiri kwishyura child support ndimo kubasobanurira child support ubundi ni amafaranga akatwa ku mugabo cyangwa se ku mugore rimwe na rimwe ni amafaranga bagukata iyo ufite iyo habayeho gutandukana hagati y'umugabo n'umugore amafaranga ajya arera bayita yo gufasha abana ni nk'indezo kugera ku myaka 18 hano ni ibintu biri serious bafata bashyiraho amategeko cyane nawe ushobora kumucikira abagore babigize business hano babikora business umugore akora uko ashoboye ukamutera inda ni ukuvuga ngo uko agiye afite abana kandi akamubyarana nawe akongerana umubyara n'undi mugabo iyo afite abana batatu mu bagabo batatu batandukanye ni sheke ni umushahara ugenda uzi utandukanye kandi ntibimubuze no gukora ntabwo byamubuza gukora kuko arafata ya sheke yitwa ko ari iyo gufasha umwana afate na sheke ye kandi umwana burya umwana ni w'abantu babiri turabibutsa ko iyi ngiyi ni Precision TV mu kiganiro Precision Talk Show aho turimo turaganira ku bijyanye n'umuco wateye hano muri Amerika n'Iburayi mu myaka ishize n'ubu bukaba bigikomeza byitwa boyfriend na girlfriend aho tubona ko birimo kugenda bigira n'ingaruka kuri community yacu irimo kuva iwacu iza hano ugasanga umwana w'umukobwa aje afite umuco akagera hano mwiza cyane akajya mu ishuri yarangije high school ya hano hehe ugasanga nawe afashe ya mico ibintu wenda buri wese ufite abana batoya umubyeyi ufite abana bari kugimbuka rwose
bagerageze babigisha umuco uko uyu muco tutarebye neza dushobora kwisanga twabaye nk'aba ngabo ugasanga abaye nk'ibibazo mu muryango aga ni ibintu byiza cyane yewe sina byiza ahubwo babyitonderemo kuko bishobora gutuma hazamo ikibazo turimo turagira inama cyane imiryango abajene bakiri bato babashe kugira amahirwe yo kuza hano kwiga cyangwa se kuba hano cyangwa se mu bundi buryo kubera ko ni ikibazo gikomeye cyane aho abantu batagishaka n'abantu b'iwacu baba bati nishaka kuba hano azasaza ninza n'uw'iwacu nagera hano azafata ya mico yo hano ugasanga nabyo biri kwafekta abantu akenshi twibutse n'abandi badukurikiye hano kuri Precision TV hari abantu aviriye afite umuco rwose ari umunyarwanda ari umukongomani rwose ufite umuco ugasanga ageze hano kubera ya mategeko arinda mu gitsina gore cyangwa umutegarugori ugasanga atangiye kwigaruka wa mugabo we ni ibintu rwose mutakagombye gukora si ibintu byiza kandi akenshi wenda yari naje ari umugabo umuzanye oya uwamuzana wese ahubwo burya umubano wanyu kuki ushaka gushinduka uko utari uri kandi ntacyo byari bitwaye ubundi hano barigisha bati hano ni igihugu twibutse yuko Amerika ni igihugu kirimo amoko atandukanye akomoka ku isi yose wabasanga baba bafite imico itandukanye ariko uzarebe abantu hafi ya bose cyane cyane tuvuge kuri uyu muco w'abesipanyol usanga umuco wabo bawusigasira burya ari byo tugira ngo turarikire n'abandi umuco wacu umuco uba warazanye mwiza ntabwo wawuta ni umuco mwiza cyane cyane uyu muco wo gukundana hagati y'abantu babiri wa boyfriend na girlfriend imbere y'imana bino gukundana mwakundana ariko ni gute wabana n'umuntu utasize imbere y'imana mukabana mu nzu n'umugore n'umugabo ejo n'ejo bundi mushobora gutandukana ni ibintu bitari byiza ababyeyi nyaboneka tuzatumire bamwe mu bene gihugu ba hano tuzatumire impande zo mitsina y'igitsina gore byiza cyane tuzabitegure tubatumire nabo babibwiye ni ibintu biri muri gahunda rwose twazatumira n'abantu wenda byagiye bigiraho ingaruka kuko urabona ko umubare w'abagabo benshi bafite icyo kibazo aha hari ikindi kintu namaze kubona bahari ubu usanga umugabo ufite imyaka 50 aracyameze nk'umusore ameze nkanjye rwose nta n'ubwo ushobora no kumenya ko afite imyaka 50 kubera iki aracyibana aracyashaka kugaragara neza ariko afite abana bagera muri 5 bose yishyurira iyo child support abantu bari ntabwo basenga kuba haburamo iki kintu cyo cy'imana cyo kumenya ibyo gutinya imana ujya ubibona gute njye mbona hano nabyo kuko sinzi bo akenshi usanga hano iby'imana babihariye abanyamahanga usanga umubwira imana rwose akanayihakana abakukazaho umukora akubwira ati imana sibaho ngese nta dini ngira njyewe nta dini ngira kandi akaba proud kandi ukumva rwose arabyishimiye